وعليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شمعني كوزني بيا الله سبحانه وتعالى أما هروني مجيشاني بساكري كواسوز ليش إنو مغانا بهانوزي إنو مغانا ياتشو محمد صلى الله عليه وسلم نابي وي نابساني رنجين دوبي abazamukurikira muri iyo nzira kugera ku munsi w'imperuka dusaba ko Imana dushira muri abo. Allahumma amin. Ku kibazo wari wabajije iki gihe umuntu ashobora gutora ashahadu cyangwa se shahada mu rurimi rw'icyarabu, icyo kibazo uburyo nagisubizamo ni ukuvuga ngo shahada ni amagambo uba wavuze ubunemera akuvuye ku mutima, ariko ugomba no gukora ibikorwa. Rero ushobora kuvanwa, ashobora guta agaciro ayo magambo, ari byo no kuva mu busilamu bitewe n'imvugo cyangwa se ibikorwa ukora. Bityo rero ndagisubiza ngira ni impamvu zabitera ni nawaqidul islam, ni byakonona ubusilamu. Nawaqidul islam hiya almufsadat ashahada, ni byonona iki shahada, ya magambo wavuze atashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammad rasulullah. Rero izo nawaqid cyangwa ibyo byonona ubusilamu bikaba byanangiza na shahada, birimo ibice byinshi, ni ibintu byinshi, ariko turagenda tubicamo mu ncamake. Nk'ubwo twahera nko kuri shirkul akbar. Shirkul akbar ni ukuvuga ngo nibangikanya Imana rikuru, kubangikanya Imana wa tukhriju min almilla, bikuvana mu dini, ubwo na shahada nayo ufite. Urumva iki muri ibyo? Rero nk'urugero naguha kuri iyo shirkul akbar ni dhabhu li ghayrillah, ni ukubagira undi cyangwa se ikindi kintu kitari Imana, wabagiye nyabingi, abakurambere cyangwa se n'ibindi. Ibyo byangiza shahada yawe bikanakuvana mu busilamu, urumva wewe kongera kubusubiramo no gutora indi shahada. Cyangwa se al-kufru al-akbar, guhakana nako gukuru. Ikindi nakubwira ni an-nifaq al-i'tiqadi, ni ukurangwa n'uburyarya ariko bushingiye ku myemerere. Uburyarya bushingiye ku myemerere nabyo byangiza shahada y'umuntu, bikayonona kabisa. Mu bindi bishobora kuyangiza ni ukugenda nanone umuntu akaba yizera ko hari undi muyoboro utari uwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cyangwa se umuntu akaba yagira iki ugushidikanya ku bahakanyi baba bangikanya Imana, cyangwa se no kutemera ko ari abahakanyi. Kugati inna dini inda allaha al-islam, dini yemewe imbere y'Imana ni ubusilamu. Ukaba wowe wakwemera iluminati ukavuga ati abarana nubwo ari abahakanyi, kandi tuzi ibikorwa byabo bakora bitandukanye n'ibyo Imana yadushyiriye hano ku isi. Ikindi ni uko man ja'ala baynahu wa bayna allahi wasita yad'uhum wa yas'aluhum wa yatawakkal alayhim, ni ukuba umuntu yagira hagati ye n'Imana umuhuza. Abo bahuza akaba ari bajya saba cyangwa se uwo muhuza, ndetse akanabatakambira, akaba yanabiringira. Urabizi bamwe turasaba mu izina rya runaka n'ibindi n'ibindi. Cyangwa se ikindi
no guhakana bimwe mu byazanywe n'intumwa. Nubwo umuntu yaba abikora hako abihakana, mu by'ukuri uwo aba yaramaze n'ubundi guhakana. Uhakanye bimwe ubuhakanye byose, ni ukuvuga ngo dutegetswe kubyemera. Ikindi ni ugukerensa kimwe mu bintu by'idini, yaba ibyerekeranye n'ibihembo cyangwa se ibihano n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Gusa uwo muntu aba yahakanye, ni hari n'imvugo muri Korani y'Imana igira iti: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أبالله وآياته ورسله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إسي إيمانا نبي من يتصب جايو نينو من زايو نبي جو من أكيرين ساكا يهو نمني سيغوري من أمازيغو هكنا يوم يوكم غريم غريمي urumva rero. Ikindi twasorezaho ni ukwemera uburozi, ukabwiringira nyine, ukajya ubukoresha, ukabona bwishimiye. Ibyo rero ni bimwe nagerageje kukusanyiriza, nkubwira ko ibi byonona shahada, bikangiza ubusiramu bw'umuntu. Bityo rero abantu bakwiye kwitwararika kuri ibi bintu, bakanabigendera kure. Tuzabanga kugira ngo kuri intumwa y'Imana hari imvugo yavuze ati: hari ubwo abasilamu bamwe bazarara mu busilamu ariko ntibabyuke babubyukiremo, hari n'abazabwirirwamo amanywa yose ariko ntibaburaremo. Urumva wa billahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.